yamamaye cyane mu gusifura basketball mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Kuva icyo gihe rero ngira amarushanwa atandukanye ku buryo mbona ko ndayishimira. Yikundira ibiribwa bya Kinyarwanda. Ibishyimbo byo kuko nibyo nakuze ndya cyane. Iyo ukunda ikintu ukagira n'uwo mukunda nawe ukunda icyo kintu nabyo ngira ngo nabyo urukundo hari nabwo rwiyongera. Twerekeje mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gikondo mu rugo kwa Shema Maboko Didier. Shema Maboko Didier yavukiye mu mujyi wa Kigali ndetse abari naho yiga amashuri ye yose afite kugeza ubu. Mu 1980 aba naravukiye i Kigali precision mu Nyamirambo, akaba ari ho nakuriye amashuri hano, akaba n'ubungubu ni hano nyine gikonda hano musanze mu rugo. Nize ecole primaire muri ka Kigali, niga muri Saint André, nyuma y'intambara nangiriza amasomo yanjye hano i Gikondo kuri ecole zeroise, kigere ecole zeroise. Université nayize muri Kiye muri département d'éducation physique et sport. Abandi bana bose nakuze n'ubundi nzi ko foot ari umukino ubaho na foot ukarere. Ariko ngeze ku ishuri mbona hari undi mukino n'amaboko njyaho ndagerageza ndakina, ntangira kwiga aho ngaho kudunda, gushuta n'ibindi byose nyine bijyanye n'umukino wa basketball. Iyo kipe yari hariho abandi bakinnyi bakuru kuri njyewe, ubwo mpita ntangira kuva noneho mu kibuga ntangira gusifura. Noneho ubwo natangiye ndi kuri table aho bita officiel de table, marikeri cyangwa se chronometre 98 99 noneho mu ishyirahamwe ry'abasifuzi bankoresha ikizamini cyangwa se test yo kugira ngo barebe ko nshobora gusifura. Ubwo ntangira gusifura kuva icyo gihe mu kibuga kuva muri 99. Kunyaka cumi n'icyenda abatangiye gusifura imikino mu cyiciro cya mbere, yaba iy'abagabo ndetse n'iy'abagore. Umwanya munini wo kuyitangira byari urugo rukomeye kuri we. Ntabwo byoroshye Theo gutangira cyangwa se gusifura ukanabitinyuka. Ubwo bugenda bushyira buhoro buhoro, ariko Nshimiyimana ko yamfashije kuba naratangiye gusifura icyo gihe. Nabyibuka nasifuye match ya mbere kuri Cafe Impala hari hasigaye Serena Hotel, yari match y'abakobwa. Bari bashyizeho umuntu twagomba gusifurana akarebe nimba mbishoboye, araza aravuga ati turabona bishoboye kandi yabikomeza. Ubwo ntangira gutyo nagiye nsifura rero match zitandukanye muri mikino ya hano mu Rwanda, yaba iy'abagabo cyangwa se iy'abagore, muri shampiyona yo mu cyiciro cya mbere no mu mashuri. Nubwo bitari byoroshye icyo gihe dutangira, ariko ngenda mbona experience yo gukora match nyinshi, ni nako umuntu agenda amenyera. Ndamenyera nyine imikino ya hano mu gihugu kugera aho nageze no ku rwego rwo hanze. Mu mwaka wa 2017 Shema yatangiye ubumenyi mu gusifura basketball ku rwego rw'akarere ayivanye mu mahugurwa abereye i Kigali. Shema yakomeje kwitwara neza mu gusifura, maze nyuma y'umwaka umwe mu mwaka w'2018 yiyemeza gukurikirana amahugurwa abereye muri Zambia, ahabwa impamyabumenyi yo kumaze gushyira neza umukino wa basketball ku isi kuva muri icyo gihe. Thank you.
kuva rero rwawe icyo gihe ari umusibuzi mpuzamahanga naho ndi wari warabonetse mu Rwanda. Ubwo rero ni njye waje mukurikira mu mwaka w'2008, ariko hariho n'abandi nanone twakoranye amahugurwa ya zone icyo gihe, kuko twari turi 2012 icyo gihe maza nimba byibuka neza. Noneho hatambuka batanu, muri abo batanu rero ni njye wororo wahise ukomeza bita mbona lisanse international bwa mbere muri 2008, noneho abandi nabo bagenda baziraho nyuma yaho rero. Indi mikino yanshimishije nubwo najyaga gusifura igikombe cy'Uburayi cyo bita Euro Basket mu 2018 yabereye mu Faransa mu mwaka w'2009. Icyo gihe nari nkiri mushyashya ku rwego mpuzamahanga, ariko ngira amahirwe bambaye iyo nominasiyo njyayo. Icyo gihe nabyo ni irushanwa numvise ko ryiza kandi na n'ubu ngubu gifite souvenir nziza. Kuva icyo gihe rero ngira ngira amarushanwa atandukanye ku buryo mbona ko ndayishimira kandi nkabona na resulta nziza. Inzozi zo ntabwo nari nazikabye kubera ko ndacyafite andi marushanwa numva ko nazakora cyangwa se nazajyamo. Target ya mbere numva ni nka Jeux Olympiques d'abord, noneho akazona championnat du monde. Ayo niyo marushanwa n'abasifuzi bagenzi bacu bagiyemo iyo bagiyeho turavuga tuti ko dushaka, kubera ko ni amarushanwa niyo makuru mu marushanwa yose tuba twabonye cyangwa tuba twakoze. Jeux Olympiques na championnat du monde niyo izo nzozi zanjye numva ubu ngubu nagomba kuzageraho. Nanjye ku buryo nkunda siporo numva ndamwankuraje urebye, ndamwankuraje ko izo etape zose yagiye anyuramo yazinyuzemo turi kumwe dukundana. Ku buryo nagendaga numva nanjye bintera ishema, iyo ukunda ikintu ukagira n'uwo mukundana wo kuri icyo kintu nabyo ngira ngo nabyo hari ukuntu urukundo hari nabwo rwiyongera, kurusha ko muba muhuriye ku kintu kimwe mwese mukunda ikintu kimwe. Bya biranshimisha cyane kandi nkumva ndamwankuraje, ntabwo yataha atinze cyangwa ngo ngiye muri ibi ngo mubuze avuga ati weekend nimba yiriwe akora bakomeje kwa gatanu na weekend ati ngiye gusifura ngo mubwire guhoya, kuko ari mu bintu nkunda nanjye nawe abikunda numva bintera ishema cyane. Yarimo ifiriti, chips, kazamo umuceri n'ibishyimbo. Ibishyimbo byo nabyo kuko nibyo nakuze ndya cyane cyane, ibyo nabyo numva bitabura. Kazaho nibyo buri wese nakavutse ejo gakunda inyama. Koko nanjye aho ngeze ubu ngubu sinigeze mvuga ngo ntagira gusifura ngo mvuge ngo nageze uno munsi, ariko icyo numva nashikariza abantu ni uko cyane cyane urubyiruko ni ukujya mu kintu bafite objective. Nimba ushaka kuvuga uti ndashaka gukina, jya mu kibuga ukine wumve yuko urimo urakina kugira ngo utere imbere. Nuvuga uti numva nshaka kujya gusifura, ndashaka kujya gusifura kubera yuko nshaka kugera udakugira objective y'icyo ushaka kugeraho. Ndashimira, urakoze cyane ku mwanya uduhaye. Urakoze cyane Theo.
put it up, put it up, put it up now, put it up, put it up.